Byeri nzakunywa. Nabonye n'abatako, abandi nabo barase, ariko umugabo Madamu Rero nakorera urukwavu nkamwongeza imbere. Abandi bose bananiwe gukwaba bajyana bujura, ariko njye urukwavu rwanjye nararutanze n'imbeba yanjye. Mana yanjye, ufasha abatarabona urwagwa. Madamu! Ikibazo! Ngwino wakire umuntu wumva umugore wa mbere ari mu nzu, wa kabiri ni Photo, no be juju be that. Kibasumba. Ako se uyu mugore n'amasuka baramuroze, urwaye ibibyimba mu nda mbimenye, amasuka nawe baguhingisha mu bwoko. Reba ibi bintu, reba do wagira ngo ni imashini. Ibi bishika babona cyakora amaze guteka ndanashoza. Nukuri kw'Imana nawe ni amazi yawe, ndakaraba iki koko? Mu kanya ninjya gusura umuntu we. Madamu Kibasumba, mugabo chéri, ubu wabona kandi amagaze nko hejuru atari no kunyitaba. Ndabeza ni imigeri nk'iya moto, ndayizi nyine. Chéri, madamu, ese madamu waretse ngakora tubyo tu Ukora ibiki? Tubyo tuyaka. Ndakwiyamye. Ugakeya basi. Ndakwiyamye, ntabwo nkiri umugore wawe. Ahubwo uyu munsi urajya kumpa. Kimaze kumbyimbana uma. Ntabyimba ntabwo. Jesus is Lord. Mfite abagore babiri hano mu nzu, wowe n'agacuma. Agacuma ni mukera wawe. Urahitamo hagati yanjye n'agacuma. Urahitamo. Mwereza mwese ndabakunda, ariyo reka nkubwire madamu, maze kumbyimba ubwo usigaye umbwira ngo njye wowe n'agacuma ndahitamo. Ubwiza. Ehe. Sukira umugabo wanjye guhera ubu. Bakansubiza intwaro zanjye. N'undi muntu ugenda ushaka ahantu waba mugabo, n'undi munsi wa mugabo ntuzongere kumenyera, n'undi munsi wa Madame, uyu munsi nanagucira. Eh, madamu, sigwa nk'ibitabo ibikombe, madamu yagusubiza iwanyu Igisiga kumbe. kigukubita. Nashatse umugore, nashatse shitani. Ahubwo reka nkubaze. Nagusubiza iwanyu. Iki? Ko nabanye nawe ntagukunda, ubundi byagenze? Byatu urikima kuvoma wapi? Wahashye se? Ahubwo upfukana amasuka wagira ngo niyo mashini zihinga. Wagiye uza ukajya kuvoma. Bazi ngura n'agacupa kamwe. Kagura. Nanjye nimugoroba ndakwishyura. Ndakwiyamye, mva imbere. Mayini noneho reka nkubwire, mu gihe nimugoroba ndakugurira agafanta. Akoze neza, narakoze neza. Basi reka nkubwire rero, ari ukuri kumva buri munsi buri kumubita bagize n'icyago cyawe. Reba ukuntu usa, uba wigaragura nk'umwana w'uruhinja. Akoze madamu. Ndakwiyamye. Mbese mbabara. Winyinginga uyu Maze munsi usukira umugabo wanjye, wongeye gushaka undi mugabo. Uvuze? Ngiye gushaka undi. Uvuze? Ubu ntukiri umugabo wanjye, ubu ngiye gushaka. Ubwo maze wambabara, ntabwo nzongera kuza hasi. Mbabarira, ihute aha ngaho ugende. Maze ni ukuri ntabwo nzongera, ntabwo nzongera. Haguruka imbere ugende, mwana wacu. Ntabwo ukiri umugore wawe. Ese nugera nakwingingira wanze kumva, nutanama n'abandi bagabo, sawa, bagaragaye ku kiro nigiye kwa Karashika. Irukanka gutya. Ndagenda nanjye Iruke. Ndaje, ndagera kuri icyo mafaranga. Ihute. Ntabwo nzongera. Aha, ubu si umugabo wanjye ko mwirukanye, kandi ariwe wakoraga neza pyasu pyasu, kandi n'abagabo barabuze? Ubu ngibi nibyo wavuga ngo wihenura ku nkono ukaburara. Ahubwo reka nihute njye no kuzireba. Ariko garuka, mbabarira ugaruke mugabo. N'ukuntu ukunda, garuka, nakubabariye, nakubabariye, sinkukunda. Ntabwo nzongera. Nongere. N'ubundi nzajya kubibwira mama. Pyasu pyasu, ndakuhariko. Tugenda ujya kuma cyasi cyasi. Twagiye neza pyasu pyasu. Cyasi cyasi, ngiye kwesitara mu Cyane, akira aho. Rero utume none nanzaza ngira gutya we, icyo ni icyagiye.